Ngo nsaba akoze iki? Ngo nsaba akoze iki? Oya, fotora, nta kibazo. Urabona namaye sabe, man. Akoze iki? Umugore wanjye iminwa, man. Nsaba akoze iki? Ari umugore wanjye iminwa, man. Nsaba uri umugore wandi iminwa. Umugore wawe muri uzi ko baramutse bakumvisha urukumbara bigakura urwo rugero. None rero nkora bite? Ubikoze abantu bose bareba. Yatanga abagabo batanu. Ye. Eh. Umugore wawe Yego. wambaye igisarubeti. Okay, soma hano urebe. Wambaye ikihe? Ukorera ikihe gihugu wowe? Uri kubangamira abaturage kubera ukorera igihugu. Ahubwo watubangamiye ko kuri Baragufunga. umusitari. Watubangamiye ko kuri umusitari. Ya. Eh. Agusomeye umugore amurya iminwa. Koko ari umusitari ngo ni sabe. Akurira umugore iminwa. None kuki ubikoze? Ndabiriha. Okay. Igiciro kizi naguha. Ntacyo wabona. Waba umugore wawe nanjye musome, nanjye wasomye wanjye. Are. Uramufite se? Mwereke umugore wanjye se. Basi munyekane namukwereka.